Manushimwe ibuka iminsi ya kera niko Dawidi yanditse ngo nibutse iminsi ya kera bituma nkuramburira amaboko ramburira Imana amaboko hanyuma tuyicubahira Manushimwe ababyeyi bayivugiriza impunda abagabo bayikomera amashyi Manushimwe twaje tubona inyungu mu kuyikurikira amen amen stride contra il device stanno bene control sta fai honesto mai Imana ishimwe cyane kandi Imana ishyirwe hejuru kuko ari umukozi w'umuhanga Oh!
chininga mumbaba sizayo hari chininga ndokibibaza ichinshi umurira guhetse agahinda ikenshi nabo yamutaye Simba Jisa, Igakomeza Umushishi, Tuyiha Amashyi Menshi.